kukuvugaho ikintu akakubwira ngo umfasha wewe ntuzankurana, ariko Imana ikavuga ngo wehoho uzabaho, wehoho uzaba ukomeye, wehoho uzaba ikirangirire, wehoho nzakumenyekanisha, wehoho nzakwamamaza. Haleluya. Bene data bakundwa, nshuti z'umusaraba mwiriwe. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye uyu munsi wa none, ndishimye kandi nanezerewe. Nejejwe nuko Imana indinze, ikabirinze n'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Haleluya. Uyu munsi numva twaganira ku ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye, ijambo ryitwa imbaraga z'Imana cyangwa imbaraga z'ijambo. Haleluya. Reka twihuse dusome Bibiliya kugira ngo tuganire. Katubanze dusome ijambo ry'Imana. Nitumara gusoma ijambo ry'Imana, hanyuma turakomeza mbibwira kugira ngo mubanze mumenye. Tugiye gusoma muri Yesaya, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice 36 n'umurongo wa 7. Igitabo cya Yesaya, umuhanuzi Yesaya, ibice 36 n'umurongo wa 7. Bibiliya iravuze ngo, murongo wa 7, nzamushyiramo undi mutima, ubwo azumva impuha azasubira mu gihugu cye, kandi nagereyo nzamwicisha inkota. Amen. Haleluya. Ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Kubatanzi, nitwa Turacyaraba Umukiza Innocent. Ndi umugabo ndubatse, mfite umudamu mwiza nkunda cyane. Ndi umukristo ukunda Imana. Nejejwe n'Imana mu mutima nuko uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo ryitwa imbaraga. Imbaraga z'ijambo, imbaraga z'Imana. Mu isi hari imbaraga nyinshi. Hari imbaraga z'amafaranga, hakaba n'imbaraga z'abadayimoni. Imbaraga za Satani ni imbaraga zigaragara ko zikomeye cyane kandi zinafite ubushobozi bwinshi. Niyo mpamvu Bibiliya iravuga ngo dukirana n'imyuka mibi y'ubwoko bwinshi. Ariko reka mbabwire ngo hariho imbaraga zisumba byose. Hariho imbaraga z'Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Iyo ngiyo ntijya yitiranya amazina, iyo ngiyo ntabwo ijya yitiranya isura, iyo ngiyo yitwa Imana ishobora byose. Amagambo dusomye muri Yesaya aravuze ngo Haleluya, nzamushyira mu undi mutima. Nigiye ngo umwami wa Ashuri Senokeribu yari agiye gutera igihugu cy'Ubuyuda, ngo agiye gutera i Buyuda, ngo Hezekiya arasenga. Haleluya. Ngo arasenga atakambira Imana. Amaze gutakambira Imana, Imana imutumaho umuhanuzi, aramubwira ngo genda ubwire Hezekiya, umubwira aya magambo. Iramubwira ngo nzashyira undi mutima muri Senokeribu. Haleluya. Senokeribu uyu yari umwami wa Ashuri, yari umwami wategekanaga igitugu, yari umwami wari ufite imbaraga. Avuga ngo turaganira ku ijambo, imbaraga z'ijambo. Imbaraga z'iki? Imbaraga z'ijambo. Imbaraga z'ijambo. Hezekiya ngo yatumye, haleluya, ngo yatumye kuri Senokeribu, aramubwira ngo umukobwa w'i Yerusalemu harakuneguye, umukobwa w'i Yerusalemu akuzungurije umutwe.
kuko yari afite imbaraga z'ijambo. Ijambo yarabwiwe n'Uwiteka. Uwiteka nakubwira ijambo, reka nkubwire ngo iryo jambo ujye uriha agaciro, iryo jambo ujye uriha imbaraga, iryo jambo ujye urikomeraho. Haleluya. Reka mbabwire ngo uyu nguyu Senakeribu yatumye kuri Hezekiya amubwira amagambo y'urucamugongo, amubwira amagambo amuca intege. Ngo atuma no ku Bayuda ababwira amagambo abaca intege, atuma ku barinzi abwira amagambo abaca intege. Buriya ku rugamba nubona abasirikare baruzinze, uzamenye ko urugamba kurunesha bitazakorohera. Senakeribu nawe arabanza aca intege abasirikare. Abasirikare baca intege, bacika intege, kuko yari abatumyeho amagambo y'urucantege, yari abatumyeho amagambo abaca intege. Ngo arabanza abaca intege, aca intege abasirikare. Arabwira ati Hezekiya yibashuka, ntabwo Imana izagira ikibamarira, ntabwo Imana izabatabara, ntabwo Imana izabarengera. Haleluya. Ariko reka mbabwire ngo mu ijuru dufite Imana. Mu ijuru dufite Imana, kandi iyo Mana itandukanye n'abana b'abantu. Reka mbabwire akantu kamwe. Kera rimwe umuntu yaranyitegereje niviriye gusenga, aranyitegereza aravuga ngo noneho karapfuye, ntikazabaho, ntikazarama. Ariko imyaka ibaye 18 ndacyariho. Undi aranyitegereza, ndabyibuka yarangaburiye ibiryo, amaze kumpa ibiryo abiciramo. Amaze kubiciramo, ijwi ry'Imana arambwira ngo mwana wanjye ibyo biryo bizingazinga ubirye. Ndabirya, amaze kubirya arambwira ngo wasye we, ngo weho, ngo ndakuvumye, ngo ndakuvumye. Arongera aramvuma, arambwira ngo umva nkubwire ngo wehoho uzapfa utiguriye ikariso. Manukana agahinda, manukana umubabaro, manukana agahinda gakomeye cyane. Ndagenda njya mu rusengero, ndapfukama mbaza Imana, ndayibwira ngo se koko Mana nzapfa niguriye ikariso? Imana irambwira ngo mwana wanjye uzarya kandi uzarya uhage, uzanywa kandi uzanywa icyo ushaka kunywa cyose mu isi, uzarya ibyo kurya byose ushaka kurya ku isi. Nese burana ntari umugabo mwiza, ubusirikote nambaye urabona ritavamo amakariso nka 50. Haleluya. Umwana w'umuntu ashobora kuguciraho iteka, Imana nayo ikavuga ngo mwana wanjye baho. Umwana w'umuntu agaca iteka, Imana nayo ikakubwira ngo mwana wanjye baho. Haleluya. Hezekiya nawe ngo bamuciraho iteka, baramubwira ngo Imana yawe ntiteze kuzagukiza. Imana ibwira Hezekiya ngo humura Hezekiya we. Haleluya. Humura. Reka nkubwire ngo humura Hezekiya we. Uyu mwami nubwo akubwiye aya magambo, ariko nzamushyira mu ndi mutima. Nimara kumushyira mu ndi mutima, azumva impuha, ngo izo mpuha zizamutera guhunga. Ngo namara guhunga nzamwicisha inkota, imbaraga z'ijambo. Satani ashobora kukuvugaho ikintu akakubwira ngo umfasha, weho ntuzankurana, ariko Imana ikavuga ngo wehoho.
uzabaho, weho uzaba ukomeye, weho uzaba ikirangirire, weho nzakumenyekanisha, weho nzakwamamaza. Haleluya. Weho nzakwamamaza. Ijambo riturutse mu kanwa k'Imana riza rifite imbaraga. Reka mbabwire ngo Imana itavuga sinayubararira, Imana itavuga sinayisenga, biragatsindwa n'Uwiteka Imana Nyiringabo. Mwene data, nshuti yanjye, muturanyi, muvandimwe, reka nkubwire ngo gusenga Imana itavuga naho byaba bitaniye no gusenga urukuta rw'inzu yanjye, naho byaba bitaniye no kwenda isahane nkayipfukamira nkayisenga. Imana itavuga, Imana itavuga si Imana rurema, Imana itavuga si ishobora byose, ariko ishobora byose yaremye umuntu ibasha kuvuga, yaremye umuntu ifite imbaraga, yaremye umuntu iravuga bikabaho, kuko ntiyatanga umwuka wo kuvuga ngo inanirwe kuvuga. Hezekiya ngo abwirwa amagambo y'ihumure. Reka mbabwire ku mbaraga z'Imana ngo uyu mwami Senokeribu yagerageje gutera Abayuda, ngo abateye ngo Uwiteka yohereza marayika yica ingabo 85,000. Senokeribu ngo abyumvishije ngo asubira iwe, ngo agenda yihishahisha. Abahungu be bari bo bamwica, kuko Imana yari yavuze, kuko Imana yari yavuze. Reka nkubwire ngo dufite Imana itanga ihumure, dufite Imana itanga ihumure. Yewe ubabaye, yewe ufite agahinda, yewe ufite ibibazo, ngwino ku Mana, ngwino iguhe ihumure, ngwino iguhe ihumure. Yesu atanga ihumure, Yesu atanga ihumure, Yesu atanga ihumure. Iryo abantu bataguha, ihumure mama wawe ataguha, ihumure papa wawe ataguha, ihumure so wanyu ataguha, ihumure amafaranga ataguha, Yesu araritanga. Kandi ihumure Yesu atanga riza ari umunezero, ihumure Yesu atanga riza ari ibyishimo, ihumure Yesu atanga riza rifite agaciro kenshi. Hezekiya ngo arahumurizwa, Hezekiya arahumurizwa. Amaze guhumurizwa, ahumuriza na bene wabo, ahumuriza Abayuda, kuko yari yakiriye ijambo riturutse mu kanwa k'Imana, kuko yari yakiriye ijambo riturutse ku Uwiteka, kuko yari yakiriye ijambo ry'Imana ishobora byose. Mwene data, nshuti yanjye, sanga Imana, sanga Imana iguhumurize, sanga Imana iguhumure. Uwiteka ni uhumuriza abantu, Uwiteka ni uhumuriza abantu. Ataguhumurije nta waguha ihumure. Reka nkubwire ngo uwo muntu wambwiye ngo uzapfa utiguriye ikariso, uyu munsi ntiyapfundura n'udushumi tw'inkweto zanjye, kuko Imana yavuze kuri njye. Haleluya. Kuko Imana yavuze kuri nge, imvugaho ijambo, irambwira ngo mwana wanjye nzakugira umugabo, mwana wanjye nzakugira ukomeye, mwana wanjye nzakugira. Imana irampumuriza. Nawe yaguhumuriza. Urihebye, ufite uburwayi bukwihebesheje, ufite ikintu kikwihebesheje, ufite icyakunaniye, ufite ikikuruhije cyane udashoboye kwiruhuraho, ariko sanga Yesu, sanga Yesu akuruhure, sanga Yesu akuruhure, sanga Yesu ni umunyembaraga, Yesu ni umutabazi. Kadusenga Imana. Uwiteka Mana Nyiringabo, Mana Nyiribyiringiro, ese umwami wacu Yesu Kristo, iruhura abantu, reka abantu baruhuke kuko bakwiringiye. Ngaho icyubahiro n'ikibi cye mu izina rya Yesu, amen.